turabasuhuje bakunzi tubahaye ikaze mu kiganiro kitari kirekire kandi kitari na kigufiya tugiye kugerana n'umushumba wa Holy Spirit Church aho agiye gutangira twibwira mbere yuko adusobanurira igikorwa tubasanzemo. Murakoze, nitwa Apotre Umuhoza Aline, mpagarariye itorero Holy Spirit Church mu Rwanda. Hanyuma uti mpagarariye itorero Holy Spirit Church, ariko kandi hano ubwo twahageraga twagusanze uri kumwe n'abana. Abadukurikiye bashobora kwibaza, ariko bari abana tubona ari kumwe nabo baturutse hehe, abakuye hehe? Mbese niyihe shusho waha abantu badukurikiye kuri aba bana tugusanganye? Murakoze, aba bana munsanganye nabo mu buzima busanzwe bwanjye ntago nigeze ngira umugisha wo kugira ababyeyi banyereka urukundo banyitaho. Aba bana rero narababonye mbona bari ahantu ku rusengero batoragura ibyo kurya muri puberi. Kubera igikomere nakuranye nibaza kuri aba bana mbatekerezaho, bituma nshaka kugirana ikiganiro nabo, nshaka kubiyegereza nshingiye ku buzima bwanjye nanjye naciyemo. Mbona aba bana basa nkaho bari mu buzima naba narigeze kunyuramo, bituma mbiyegereza kugira ngo nganire nabo. Niyo mpamvu unsanganye n'aba bana. Bega aho ngaho umuntu udukurikiye ashobora kwibaza, ese aho ntibyamutwaye urugendo rurerure kugira ngo abone aba bana? Ubundi kugira ngo ubone aba bana byagufasha igihe kingana gute? Urugendo byagutwaye rungana iki? Ntago byantwaye urugendo rurerure cyane, kandi nta nubwo ari ruto cyane, kuko urabona utu twana icyambere kubera ubuzima babamo bwo kutabana n'abantu bakuru, bwo kuba mu mihanda, ntago baba bashaka umuntu mukuru begera. Niyo ubegereye bagira ubwoba, ariko nagiye gake gake mbaganiriza mbere ku rukundo, banyiyumvamo. Ubu twabaye inshuti cyane, niyo mpamvu uri kubona ndi kumwe nabo. Urakoze cyane, timwabaye inshuti, yewe tunabasanze mu busabane barimo basangira, byaba ari ibyo kurya, zaba ari imbuto ndetse n'ibyo kunywa. Ibyo ni byiza cyane, ariko ubusanzwe ibi ngibi najyaga nkunda kubibona mu minsi mikuru nka Noheli ndetse na Bonani. Mbese iyo minsi mikuru kugira ngo babumvishe ko atari bonyine, akaba ari ubwo icyo gikorwa kenshi nkibona kiba. None wowe wabarute ni gute watekereje gukora ikintu nk'icyo ngicyo mu gihe kitari icy'iminsi mikuru? Urakoze cyane. Impuhwe TV ntago igira limite y'igihe runaka yo kuba yagira umutima w'impuhwe. Oya, igihe icyo ari cyo cyose ushobora guhura n'umuntu ubabaye, igihe icyo ari cyo cyose ushobora guhura n'umuntu urwaye, igihe icyo ari cyo cyose umuntu ashobora ni buri gihe, buri mwanya, buri munota ushobora guhura n'umuntu ushonje ukamugaburira. Ntago abantu barya ku minsi mikuru gusa, ntago abantu babakorera kubagaburira ngo kuko ari kuri Noheli. Oya, nawe ni witegereza ubuzima bw'aba bana, ntago wategereza ngo uza njye nahuye nabo iyo minsi mikuru itaragera. Nako tuyivuyemo, twari tuyivuyemo. Rero nibwo nabashije guhura nabo, numva nkozwe ku mutima, numva ngize ishyaka ryo kugira ngo dusangire, kuko cyane cyane kwaho nari nabasanze hari muri puberi bari gutoraguramwe ibigori, bari gutoraguramwe utuntu abantu bataye muri puberi. Numva rero ako kanya ngize ishyaka ryo kugira ngo nsangire nabo barye n'ibyo kurya byo mu nkono, n'izo mbuto bazirye, kugira ngo ubuzima bwabo Imana idufashije tubuhindure. Bafite ibibazo byo kutiga, bafite ibibazo bikomeye, ariko hamwe n'Imana n'undi muntu wese wadukurikira kumvagiza umutima w'impuhwe, twafatanya kugira ngo aba bana bazagire ejo heza hazaza. Urakoze cyane. Ati n'umuntu wadukurikira afite umutima w'impuhwe ya participa muri iki gikorwa. Ibyo ni byiza cyane. None tugana ku musozo, nashaka kukubaza, iyo ubona aba bana
kuri wowe bivuze iki? Kubona aba bana biranejeje cyane ko Yesu yavuze ngo mureke abana bato bansange kuko ubwami bw'Imana ari ubwabo. Ndetse natwe ubwacu Imana idusaba kugira umutima nk'uw'umwana kuko umwana nta cyaha agira ubundi. Ubwami bw'ijuru rero bugereranywa n'ubw'umwana muto. So iyo ndi kumwe nabo mbabona mba numva imihigo yanjye ari yuko bagomba kumererwa neza bakishima, doko nanjye nkishimana nabo, nkumva ko ari bw'ibikorwa byanjye by'umutima w'impuhwe aribwo byaba biri kugenda neza mbonye bano bana bameze neza. Fata umwana nk'uwawe, numubona agenda hariya mu muhanda ugira igishyika cya kibyeyi, wumva ugomba kumukurikirana umenye amakuru y'uyu mwana. Gute uyu mwana ari hariya muri puberi, gute uyu mwana arara mu muhanda. Twese abantu bankurikiye, umuntu wese agiye agira ishyaka buri munsi buri uko amubonye, nta mwana twazongera kubona hehe mu muhanda, nta mwana wakongera kubaho mu buzima bubi kuko aba bana bacu ni abacu. Ugomba kumukurikirana ukamenya ikibazo afite ngo ni ikihe, wagira ubushobozi ukagikemura. Kandi ni ukuri iyo umuntu yihaye Imana hamwe n'Imana no gusenga, ibintu burya bibasha kugenda neza. Arakoze cyane rwose, umushumba wacu agize neza kuduha ubutumwa bw'umwihariko. Ni byiza koko gukora ibikorwa nk'ibi ngibi ariko utarindiriye iminsi mikuru nk'uko benshi bakunda kubigenza, kuko mu buzima bwa buri munsi aba bana bakeneye kubaho, bakeneye kwiga n'ibindi nk'ibyo ngibyo nk'uko abandi baba mu ngo bigenda. Tugana ku musozo nk'uko nabivuze, nashaka kumubaza iki gikorwa ko numva gikomeye kandi kikaba ari Kigali, ubundi murihagije kugikora? Urakoze. Kwihaza buri icyambere ni ukugira umutima unyuzwe kandi ufite impuhwe. Ntago twihagije pe, ntago twihagije, ni kuba twariyumvishemo yuko aba bana tugomba kugira ishyaka ryo kugira ngo bave mu muhanda. Dushaka ko biga, dushaka ko batera imbere, dushaka rwose ko bibona muri sosiyete y'abandi bana, bakava mu bwigunge, bakava mu kuba mu mihanda. Rero kwihaza ntago twihagije. Umuntu uwo ari we wese wadukurikira, mutima w'impuhwe rwose umugereho, yaduhamagara, yadutera inkunga kuko turi gutekereza ngo aba bana urabona ntago muri iyi minsi byemewe ko habaho ibigo birera abana. So turi muri procedure zo kugira ngo turebe ababyeyi mu itorero, ababyeyi bafite umutima w'impuhwe, hanyuma tukagenda tubaha aba bana bakabarera nyine abana bakibona mu muryango. So ni ibintu rero bisa nkaho bigoyemo, ariko hamwe n'Imana n'umuntu wari wese Imana yakora ku mutima we akadushyigikira kugira ngo bano bana bige, babashe kurya, ubuzima bwabo bubashe kugenda neza. Yabakoze, Imana yamuha umugisha, uwabitekereza n'uwabikenera wese. Reka tubashimire mwe mwari mudukurikiye, kandi tubasabe abatari bakora subscribe mubikore. Ariko ubundi niba udashobora gutanga umusanzu wo gukora subscribe kugira ngo ibyo dushyizeho bikugereho ku gihe, ubundi inkunga yawe tuzabona niyi. Bera byose banze ukore subscribe, hanyuma mushumba nko wabyumvisha yabivuze, hari ikintu buri wese yakora, kandi ntabwo wagikora kubera ko wihagije, ahubwo wagikora kubera umutima we. So mwabyumvise rero icyo gukora muracyumva. Reka tubashimire ko mwabanye natwe muri iki kiganiro nk'uko bisanzwe. Journalist ni Johnson Mucyo. Murakoze, mugire amahoro y'Imana.